Inshuti bakunzi iba Newsroom TV nizere ko umeze neza kuri uyu munsi w'itariki 26 z'ukwezi kwa 4 2026. Nizere ko wamaze gukora subscribe rwose niba utarayikora uyikore, ariko reka mbashimire cyane abayikoze, reka nshimire cyane abantu mwakoze subscribe, ni iby'agaciro cyane nukuri mu mwaduteye inkunga mu buryo bukomeye cyane, ni byiza cyane. Rero niyo mpamvu tubashimira, kandi muri inshuti muri famille nimwe muryango dufite, kuko mudahari ntago twaba turiho, byaba ari ibibazo cyane. Hanyuma ni uburyo bwo kuduteza imbere nkuko rwose tuba tubibasaba buri munsi, ibyo ni byiza cyane, turabishimye. Hanyuma hano kuri Newsroom TV niho uzajya ukura amakuru yimbitse kandi amakuru y'impamu. Rero ntukajye kure, ukore subscribe niba utarayikora, nkandere kuri like kugira ngo ibintu bigende neza. Nyamuneka reka like zibe nyinshi. Reka unyemerere tujye mu makuru avugwa hirya no hino, ariko kandi ndashaka ko twibanda mu karere k'ibiyaga bigari. Akarere k'ibiyaga bigari cyane tumanze tukajyemo turebe ni ibiki biri kuvugwamo. Hari amakuru avugwa yuko Generali Baratuza uvugira igisirikare cy'u Burundi kuri ubu yamaze kuba yahindurwa, gusimburwa. Asimbuwe kuri iyi mirimo nyuma yo kuba avuga amagambo asa nk'ashotora cyangwa nk'akura mu jisho Perezida Evariste Ndayishimiye, nyuma yuko habaye umuyaga nkuba cyangwa se isanganya ry'umuriro kuri Camp Base, ububiko bw'igisirikare, ububiko bw'intwaro za gisirikare bugashya. Murabyibuka, ni ibintu byabaye ku buryo abantu bavuze bati ese ibi ni ibiki. Hanyuma uvugira igisirikare cy'u Burundi agatangira akavuga yuko ari umuyaga nkuba cyangwa se umuriro w'amashanyarazi wabaye hariya muri Camp Base. Perezida Evariste Ndayishimiye nawe ati ese ibyo bintu bibaho koko nkuko umubizi? Ese ububiko bw'igisirikare harimo intwaro bugira umuriro w'amashanyarazi? Ati ko nanjye nabaye umusirikare nigeze gushingwa ibyo bintu, ese ibyo bintu bibaho koko? Abantu bakomeza kubikomantaho babivuga bati ibyo bintu ntibibaho, na Perezida Evariste Ndayishimiye arabivuga. Hanyuma ikintu cyakurikiyeho nuko Generali Baratuza yagize gutya akongera akavuga ati uwo muntu wabivuze ni umusivili, ntago ari umusirikare. Baratuza ati uwo ni umusivili wabivuze, kandi byaravuzwe na Generali Neva. Hanyuma nyuma yo kuvuga ayo magambo, ibyo byose bibaye, bahise bamweguza. Baravuga bati icara hariya ku gatebe k'abasimbura utegereze urebe ibyo abandi bana bakora sha. Generali rero Baratuza asimbuwe na Gordier Kazindu, niwe umusimbuye. Rero abantu bari kwibaza bati byagenze gute? Nuko byagenze ni nyuma yuko twavuga ngo yise Perezida Generali umusivile. Asimbujwe rero n'uyu mugabo niwe uzajya uvugira igisirikare cy'u Burundi, niwe uzajya ukivugira. Ubwo rero ibye nuko bimeze, ni nyuma yuko irisanganya ribaye. Hanyuma hagafungwa abasirikare benshi bagafungwa. Hanyuma bamaze gufungwa abandi baracika. Hanyuma rero nanone kandi ubwo mu Burundi haracyari ibibazo byinshi cyane, ni nako bakomeje kohereza abasirikare benshi cyane mu burasirazuba bwa Kongo, cyane mu bice bya Minembwe. Ariya muri plane bamaze kohereza abasirikare benshi cyane rero, kandi ni nako n'intwaro ziri kuba zigerayo. Amakuru hari rero nuko Burundi bwamaze kubarwa bwakwakira za ntwaro Ububirigi bwazemereye. Bamaze kuzakira, zabagezeho. Ubu rero Ububirigi kuri uyu munsi kuva bwitakanye yuko ibyo ngibyo atari byo, batigeze bohereza intwaro mu Burundi. Ubwo ni Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ububirigi
Maxime Prévost niwe wabivuze, aravuga ngo ntago rwose ibyo wapi, ntago twakohereza intwaro mu kindi gihugu ngo tukureho ubutegetsi bw'u Rwanda ku mugambi mubi bafite, umugambi mubisha bafite wo kuba bashaka guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda. Arawitakana. Hamaze igihe havugwa yuko ambasaderi w'u Burundi mu Bubiligi ngo yakoranyije amazi yakoranya abanzi b'u Rwanda ngo bashaka guhirika ubutegetsi bwarwo. Ndetse kandi biravugwa yuko aba bagabo batatu, Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse na Tshisekedi n'Ububiligi, bashaka guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda. Amakuru akavuga ati ntago bahirika ubutegetsi bw'u Rwanda, ntibatera u Rwanda banyuze muri Kongo, kereka bimwe mu bice by'uburasirazuba bwa Kongo babifite nka Goma na Bukavu. Ngo barashaka kurwana mpaka bafashe ibyo bice kugira ngo bagere ku Rwanda, nibyanga ngo bazaca mu Burundi, ariko bigoranye cyane. Biragoranye kuba ibyo bintu byaba. U Rwanda rufite ingamba z'ubwirinzi hose. Kuri ubu rero ibitero birakomeje. Nanone narindi kukubwira muri plane AFC M23 natwirwaneho bamaze gushyira y'abasirikare n'ibikoresho benshi byinshi. Mbese impande zombi ziriteguye. Hasi nta baryurwana usibye ututero twato na hatoya, abazarendo usanga barwanye na AFC M23 gake cyane bishoboka, nta n'ubu ushobora kubyumva. Ni hahandi baba barasanye abazarendo inzara yabishe bakaza kwiyibira. Ariko hejuru mu kirere mu bice bya Minembwe isasu rya drone iracyari isasu. Drone bari gukoresha izi drone za kamikaze, ndavuga leta Kinshasa, ndetse n'izi drone za KT6 nizo bari gukoresha. AFC M23 rero iravuga iti noneho baduteye gakenke, baduteye. Nuko bimeze ibitero, nuko bimeze mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ku munsi w'ejo umuyobozi mukuru wa MONUSCO yasuye aba FDLR baba hariya mu ibambiro bategereje gutaha mu Rwanda. Yarabasuye areba uko bameze. Uyu mugabo James Swan mu kubasura aranabaganiriza ndetse anatangaza ibintu bikomeye cyane. Aravuga ati mukwiye kubwirana bagenzi banyu bagashyira intwaro hasi, mukwiye kubwirana bagenzi banyu bagashyira intwaro hasi. Aravuga ati FDLR niryo pfundo rya mbere ry'umutekano muke ya muri aka karere k'ibiyaga bigari. Ati niba tagira gutya ngo bayisenye, ubwo yavugaga FARDC, ati rwose umutekano ntuzagaruka. Uyu James Swan rero yasuye aba bazataha aba FDLR bari mu ibambiro, arabasura arababwira ati mubwire n'abagenzi banyu batahe, bave muri ibi ngibi, bave mu mashyamba batahe. Nanone yavuze ko yatewe impungenge n'imibereho y'abagore n'abana bari mu ibambiro, agaragaza ko buri murwanyi aretse intambara abateye indi ntambwe ikomeye cyane iva kure yihohoterwa. Ubwo ni ukuvuga ngo intambara n'ihohoterwa biragendana. Ubwo yasuraga DRC muri iki cyumweru, yongeye gushimangira ko ibibazo bya FDLR bikomeye, ari ikibazo gikomeye cyane kandi ari icy'ingenzi kugira ngo gikemuke. Nguko muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bimeze. Ikiriyo nicyo nuko impande zombi ziteguye kurwana, ziteguye mu bice bya plaine hariya mu kibaya bariteguye. Rero nanone kandi u Burundi nuko bimeze, buravugwa yuko buri kohereza abasirikare benshi,
ariko kandi AFC M23 ndetse na twirwanaho bamaze igihe bari gukoresha drone ziri kugira gutya zikabamena. Izo drone rero nabonye leta ya Kinshasa ku munsi w'ejo yaravuze yuko ngo yarashe drone imaze kurasa drone, baravuga ngo ni drone ngo y'u Rwanda na AFC M23 ngo bayirasiye Gakenke, niho bayirasiye. Generali Sultani Makenga yongeye kubibutsa ikintu gikomeye cyane. Mu mujyi wa Goma ku munsi w'ejo habaye inama, ni inama yabaye y'ingenzi cyane yahuje abayobozi b'igisirikare cy'ihuriro AFC M23 ndetse n'abayobozi b'aborozi cyangwa se aborozi b'amatungo harimo inka n'andi matungo. Ni ibiganiro byibanze cyane ku mikoranire n'imicungire y'ubworozi nuko umutekano uhagaze muri aka gace. Iyi nama yayobowe na General Sultani Makenga, umugaba mukuru w'ingabo z'uwo mutwe. Ikaba yari igamije guhuza ibitekerezo hagati y'ubuyobozi n'abakora ubucuruzi bw'amatungo kugira ngo hashakwe ibisubizo ku bibazo byugarije cyangwa se bibugarije, by'umwihariko ibijyanye n'umutekano w'amatungo. Ndetse si ibyo gusa, ahubwo n'uburenganzira bw'aborozi ndetse n'imikoranire y'isoko ry'inama y'amatungo muri rusange. Aborozi rero bitabiriye iyi nama baturutse mu bice bitandukanye, mu byiciro bitandukanye, barimo abacuruza inka, ihene ndetse n'abandi baborozi. Abo borozi rero baraganiriye, bagaragaje ibibazo bafite bitandukanye bagenda bahura nabyo mu kazi ka buri munsi. Mu buryo bagarutseho harimo n'ingorane zikomeye cyane zijyanye n'imihanda inyuzwamo amatungo, umutekano mukeya mu bice bimwe na bimwe ndetse n'imisoro taboroheye. Rero ku rundi ruhande AFC M23 yatanze ubutumwa bushimangira ko hakenewe ubufatanye hagati y'abaturage n'ubuyobozi kugira ngo ibikorwa by'ubworozi bikomeze gutera imbere mu mahoro. Ndetse rwose ngo hagamijwe kandi ko ibiganiro nk'ibi ngibi bigamije kwegerera abaturage no kumva ibibazo byabo kugira ngo hakomeze gushakwa ibisubizo bishoboka ndetse ibisubizo by'umutekano urambye. Nubwo rero ibiganiro byaranzwe n'ubwumvikane no kungurana ibitekerezo, nta makuru arambuye yatangajwe, ariko iyi nama nuko General Sultani Makenga yongeye kwibutsa abaturage, aborozi yuko umutekano ureba buri muturage wese. Yongeye kwibutsa yuko ubufatanye bwabo n'inzego z'umutekano bishobora gutuma umutekano wongera kuba. Rero iyi nama nanone ije mu gihe kandi ahangaha Goma hakomeje kugaragara ibiganiro bitandukanye hagati y'inzego z'ubuyobozi n'abaturage ku bibazo by'umutekano ndetse n'ubukungu, aho ubworozi bukomeje kuba kimwe mu bikorwa by'ingenzi cyane bitunze imiryango myinshi. Rero AFC M23 ishimangira yuko umutekano ari ingenzi kugira ngo abantu bakore ibikorwa byabo by'ubucuruzi, ubuhinzi, ubworozi mu mutuzo no mu mutekano. Tugiye mu Rwanda kandi ku munsi w'ejo nibwo abapolisi b'u Rwanda, abapolisi barangije amahugurwa yabo, n'amahugurwa yaramaze amezi 3 abera mu kigo cya polisi gitangwamo amahugurwa cyangwa se gitangirwamo amahugurwa yo gukumira no kurwanya iterabwoba. Rero ni ikigo giherereye i Mayange mu karere ka Bugesera, hari naho habereye uyu muhango, akaba ari umuhango rwose witabiriye n'abagera kuri 1697 barimo abapolisi kazi 312 abo mu rwego rushinzwe igorora 38. Abo nibo basoje ayo masomo. Rero bize amasomo atandukanye arimo ubuhanga bwo gukoresha intwaro no kumasha kabisa, ndetse imyitozo yabo bavuga ko ari imyitozo njyarugamba, ibikorwa rero byo gucunga umutekano rusange mu gihe cy'imyigaragambyo. Muri Amerika Trump yarahasize ubuzima
bivugwa yuko umugabo yarageze gutya akaza kurasa aho bari muri White House, ariko uyu mugabo baravuga bati ese uyu mugabo nuwahe? Ni umunyakolombia biravuga ko ngo ari n'umwarimu yari yarafashe ngo icyumba muri hoteli hariya, maze aza kurasa aho Donald Trump n'abayobozi ari gusangira n'abanyamakuru, maze bagira gutya uwo mugabo araza arasa. Bivuga ko yarashe n'ushinzwe umutekano, ariko ntiyagira icyaba kubera yuko yari yambaye imyenda irinda amasasu. Reka ngushimire cyane, nkwifurize icyumweru cyiza aha kuri Newsroom TV, ni uzajya ukura amakuru. Nanjye nari mu Rwanda Shyaka Samu. Bye bye.